Ladies and gentlemen, kuri wowe wifuza gukora filime ahangaha ntibikiri inzozi kuko Motherland Films tubasha kugutegurira inkuru ya filime tukayiyobora tukayikorera casting tugakora byose gufata amashusho ndetse no kuyeditinga ubundi tukaguha filime irangiye. Nitwe ba professionnel ba mbere mu Rwanda. Duhamagare kuri izi nimero maze tugufashe kuko uherereye hose ukoranye natwe ntabwo tujye tumutenguha. Ikindi kandi Motherland Films tugufasha muri promotion ku buryo filime yawe igera kure hashoboka kandi ikaba filime nziza irebwa na benshi. Motherland Films, igisubizo kubifuza gukora filime. Aya mahirwe ntagucike. Bakunzi b'ibirori, bakunzi bo kwambara neza, ahangaha niho honyine ushobora kubona imyenda myiza yambikwa abageni bakamurika. Si ibyo gusa kandi kubera ko ahangaha tubakorera decoration ndetse n'ibindi byose bikenerwa mu bukwe. Duhamagare kuri izo nimero tugufashe. Tony, ushaka kugira ibintu kandi ntusamuke bya n'ibyo kuzamuka. Ibintu by'ingenzi bigufitiye akamaro nanjye bifitiye akamaro. Krizi ko maze igihe ndi mu maboko atarayanjye. Urabizi cyane? Aha. Sasa ara kuri polisi baranganije. Nasanze ibintu byano mu rugo babizi guhera ku kantu kose kamera muri mwe. Bazi kuba hano, bazi uburyo tubanamo, bazi ko hano atari iwawe, bazi ko ari n'umugore wanjye usezeramo. Bambwiye ko ugomba kwitonda, urugo ko ari urwa Karine n'umugore usezeramo. Ubona nazanyemo undi mugore bishobora kuzaba ikibazo. Baravuga ati genda ubwire umugore wawe agende, kandi n'igihe azaziraga ko mu rugo amahoro hana bazi cyangwa se usanga abaye ibintu byo kometsanya cyangwa ibintu by'imirwano. Shere rero mva mubwira ndetse se nyuma nk'umuntu tubana kandi twumvikana, ndagusabye ndakwinginze ushaka ko wasubira iwawe ufite inzu, njyewe nzajyamo gusanga rasiyo nzajya nyimenya n'indi twite, nzayikorera ibintu byose bisabwa ku muntu w'umubyeyi w'umugabo. Ntacyo uzaba kimwe uzagira, ariko sinshaka intambara za Karine nta muri rugo, na cyane cyane kuzi ko Karine mwari muri inshuti. Urumva aje agasanga n'uwo waramwinjira urugo uri n'unatwite, niyo ndayikuramo ndayifomoza da. Icyo ngicyo nashaka kubwira imbura y'imfura koko numva icyifuzo cyanjye kandi ntabwo ari ibintu bigoye. Shaka umusubira mu rugo uhita iki n'impamba usubire mu nzu yawe, noneho nzajya gusanga shaka gakire iryo jambo ahantu uri kuwe niba ari hehe ridumbikemo risubizemo vuba vuba wihuse kuko ibyo byose biri no sense. Nta soni, fata inzira ngende ko zampa impamba. Karine gaki kugira ngo mve ahangaha njye muri iyi nzu, muri izi ntebe, muri buriya buri nawe uzi, kugira ngo mpave mpaguruke ngende. Nironi asoni ngo maguruke ngo mva hanjye ngo nsubire iwanjye. Ayiwe, niyo wateka ibuye gashya sinava muri iyi nzu. Niba wumva ko Karine ari we kibazo azaza nsanga n'ubundi yasiza aha. Turumvikana? Uranyumva neza gake? Abantu baziga kudugira ibigambo, ubundi kuki wajya ngo umeze nk'uruvu aho uhagaze uhindukira, wahagarara hanga ugahindukira. Nta soni. Ubwo rero uzi ngo nta kintu kimwe nzi. Vaha ngende, njyewe mve muri iyi nzu ngende. Nkubwire Tony, barahandodeye bimenye sinahasohoka. Ibyo uri kwivugisha Karine nagera ngaho ntabwo uzera. Nta kibazo Karine azaze yansize aha
yewe ntago nava muri iyi nzu ubimenye ubishyire mu mutwe wawe gake narakorohereje none se nimba wavuze nabyumvise ituceceka kuvuga amagambo menshi namaze kuvuga amagambo uransembuye atasiyo uransembuye wavuze make suka afite akamaro hubahuba wowe kuhubaha uhuba kumbwira aya magambo reka nanjye ngo hubahuburire nane ubimenye gakire ntabwo naze kujya nkubita inkonje isura ye y'umugore warakaye uri kurwanira iby'abana bye ntayo uramenya wowe abana mu bintu by'abana ibintu by'abandira ibintu by'abandi ubirimo nkande tindi umugabo wa Karinda ngende iki umugore wanjye habara okay iryo habara ryarakubyara umwana w'umuhungu umeze neza iryo habara rigutwitiye umwana iryo habara wirigura ifuhira nko kumfuhira urabizi iryo habara sawa Karine yansize muri uru rugo niba ari we nyirabayazana nawe ibibazo bihari wowe ubwiwe yasohotse nicaye handeba okay nta kibazo nagaruka kaza kambwira ati rero sasa ibintu byagenda bikeneye mvira mu nzu ugende nzasohoka ngende ariko igitangaje aswajereka nkavuga siki Gakire nisohoka no muri ino nzu bishyire mu mutwe wawe sinzasohoka ngende uzaho umeze nk'udo undi inyuma nsohoka ngaha dusohokana reka nkubwire ikintu utazi n'utaruzi ibyo uri kwivugisha nugera imbere y'amategeko ntabwo uzaba kivuga gutyo umenye ko umwe watera urugo rw'abandi nimba ushaka njyewe reka tujyane mugezi wawe tubaneyo tureke imitungo y'abandi Gakire ibyo bintu byose uri kuvuga nta makuru bifiteho icecekere kuko uri guti inyuma ya Huye hazi imitungo byaramenyekanye n'imipango twapanze nta mitungo yawe nyeneye cyangwa ya Karine ukeneye iki ita kuri uyu mwana mfite uri muri ino nda yanjye none se nabihakanye wite ku muhungu wawe turumvikana neza nabihakanye se nabihakanye mu nda harandiye umutwe urandiye igifu igihaha umwijima ntibikiri umwanya wabyo ni umurozi se umugome se umwicanyi se n'intare kuva nakitwa Matibo none se nyine Matiti mbega umugore mbega ijini mbega shayitwani mukubwa uyo hey bivuze iki wahela Promax ngiye no kuva umva inzu ntabwo ari yacu none nubwo nyimenya ko inzu atari yacu sinzongera kuvuga ngewe ibuka ikintu nakubwiye yaba nakubwiraga wavuze iki ari we muntu usuna bwa mbere Domina nagera hano uti tuzapfa none barabivuze se ariko bwitwa kazi hari igihe ngewe guhera umusongera kuvuga ni English only ngiye kuvuga icyongereza cyonyine avuga English ku buryo ntazongera kugera aho mura nawe iriya Marine kazi y'umugore ngiye nongera kuvugana nayo umva ukuntu avuze ngo nyewe ndiba yondi ifuni ngo ihembwa nimba ari ngo ibagarasha ngiye wonye umukobwa mwiza muri iyi si none nuvuga icyongereza tuzumvikana gute please from today I will not speak Kinyarwanda anymore a big so please be careful I'm warning you better be careful ndavuga iringara rero it's okay iringara yes divuge se yes it's okay urarizi se yes it's okay mu nzoto no yes mu nzoto na nyoko na yeye na soto mu ngore ya keke it's okay me too I'm not going to speak Kinyarwanda anymore in this house hey that woman she's wicked very evil woman in the whole world self evil woman that woman she's a witch totally witch yes killer she can't be wizard just witch wicked killer yes that's what she is yes zoto ndiyo amakuru ni meza ubuse koko kuje watinze ubu mu bukwe bwanjye ntuzatinda bavuganye saa sita uje saa 9 nzizindura nahuye n'akazi kenshi niyo mpamvu natinze ubwo nuko nyihanganira hari akantu nabonye ahantu mbona niko nshaka ariko ndashaka haziganjemo akabara ka beige muri decoration nzakagushakira aka kantu ngire amafaranga byahagarara kano kabara niko keza cyane ariko bigomba kuba bimeze gutya cyane amafaranga rero naguca ni nka miliyoni nk'eshatu ngo iki ahubwo harimo n'ikibanza cyiza
ntabwo ari menshi rega iyo umuntu ashaka ibintu byiza nawe ndabyumva nyine ni byiza pe ariko se wo miliyoni 3 wo kabyara mwe kuri decoration gusa ubwo ariko abazaza mu bukwe nta kurya nta kunywa ntabwo rero sinzi ariko ayo mafaranga ni make cyane urebye nyine uburyo tubikoramo n'uburyo turi abahanga mu kubikora ntabwo se ugabanya gusa ndagabanya nawe utambwiye nayo watanga koko oya nawe ariko nawe ari igihe umuntu ubwira umuntu amafaranga akabura nawe ibaze miliyoni 3 gusa miliyoni 3 ndamenya gusubiza gute gusa urumva wowe watanga nkangahe basi cyakora ka miliyoni wabunyeshe ese naba mwishe kamubwire namwe rero muragorana ubu ibintu byose ubusanzwe ubifite utuntu ugenda wongeramo ni utuntu duke ngo tw'indabo ngo ibiki n'ibiki ariko ntabwo umuntu nkawe usanzwe ukora uba ufite abantu mukorana ukumva ko se wo miliyoni 3 nawe ibaze miliyoni 3 kuri decoration yonyine reka wenda nkugabanyirize uzajya undangira n'abandi wenda reka mubwire nka miliyoni nk'ebyiri imwe nyikureho nayize mugiye kuvuga ngo basi reka nkureho ngo ngimwe wenda ngo cyakora reka kugira ubone ko mfite gahunda ko umuntu wakundangiye yambwiye ko ujya ukora neza yanambwiye ko ugira gahunda ahubwo sinzi impamvu uyu munsi waje wakerewe ni akazi kenshi rwose kugira ubone ko ufite gahunda miliyoni 1 gusa njye naba mfatamo iki koko wasanga kandi icyo gice aricyo cy'ibikoresho miliyoni yose ukayikenyereraho we reka rero tworoherane basi wenda kankugabanyirizeho nka 200 imwe na 800 nako nakugize nta imwe 800 na imwe 500 emera rwose imwe 500 imwe 500 rwose nakubeshye n'ikimenyimenyi kugira ubone ko mfite gahunda utagira ngo ndi umuntu uri kuvuga ngo bikarangira mu magambo imwe na 500 imwe ndayigukubita ikindi igice ndakigwa dusoje reka mubwire pe ayo ngayo nari mubwiye numvaga rwose nanjye nkoze mbese nyine ariko wowe utaza kugira ngo nta mafaranga hari muri iyi minsi amafaranga yabuze wa mubyeyi none nagira ngo mwemerere ngo imwe na 800 usange nahireka reka mbumva amafaranga uyu mukobwa ari kuvuga niyo koko cyangwa nanjye numvira ahubwo se uragira nzaguha imwe na 800 usange nkwishyuye imwe n'igice nshoboye usanga ugiye uri kuvuga ngo kanaka ngo umwari ngarambura ngo bari abantu ubukwe bwabo ngo bwarangoye ngo baranyambuye waretse nkemera amafaranga nzabasha koko ibaze ko ari kwanga imwe na 500 ahubwo se uwo 500 kuyashyiriraho iki decoration ntabwo igereza miliyoni nukuri ahantu hose ntabwo nukuri we oya biterwa njye namufite akantu namweretse kugira ubone ko mfite gahunda pe imwe n'igice azavana hanze se ako kantu azakavana hanze oya sawa ushaka iki nisi ngusuje kabyanga hai okay bidi sikumba nawe she tuzanye nasura sura ya neza ntoyo si ibintu bisanzwe se gukumbura umuntu ushaka kugera ku cyo ariko ntacyo timana kujya wicara ukumva wahumbuye byibuze na rimwe kandi mba nkubona buri kanya hano gusa urumva nagukumbura gute njye nawe turi twenyine bya bihe turimo guseka twishimye ntabwo ujya ubikumbura buriya siko ari ibyahahise iyo mbikumbuye nyine bashaka kubibanaho na monalisa ariko byibuze ubuntekereza si uba uvugisha ukuri ntabwo utekereza iki si ibyo sitirese gusa nizere ko wambubariye mwaka nizere ko wambubariye
njye ntari umutima wanjye wahotse ari bimaze iminsi ibiri hano ari n'ibya mbere byose nakoze njye nta mutima muberewe subizi n'igihe twabanye ko nta nduru zanjye wigeze wumva nkubwira nawe waramubonye hano naraguciye nyuma nariyakiye nsigaye nishira mu nda ndahangayitse ntibaze se umuhungu w'umwaka atarambuye ukuntu nsigaye nishira mu bitekerezo yego ndabizi ko umuntu asa hariya ndimo kuvuga ariko ndimo kuvuga nsigaye mukumbuye abasore ngende se ariko nyine bitekerezo erega we na Monalisa ntabwo muri bamwe Monalisa impamvu mbwira ni uko sibyo aritonda impamvu uvuga ko ntari kimwe na Monalisa nuko mwaryamanye maka ndabizi neza ko turyamanye byundi urabizi neza ngo ma icyo nakubwira ni uko ibyo turyamanye ndabizi neza ko kwa Monalisa utazasoma I can't show you good because utazasoma nese ni iki kiri special wumva wakora kirenze icyo akora try okay ninde uruzi Mushize amazi ngo nje mushize amazi reka ndebe Monalisa wanjye yeah delete inshuti mark it's okay ndashaka utuntu akabara keza gatuje nk'izo ndabo zikunze kubura niho numvisha abantu benshi bari kuvuga ibaze ko yaranciye 3 ariko kugira ngire gahunda ndamubwira ati dupasuremo 2 nta numwe wibye undi nta numwe uryamiye undi turebe ko kantu umwe ndakubwira ngiye njya mu bukwe bwinshi njye mbona amadekorasiyo nawe yirekara uko ko miliyoni ubwo se ubwo bukwe bwawe kibaye cyangwa aka hari ubukwe utakabona ko nawe uvugishe kuri ko wifatiye umwari kubera ko nawe atajya harira ku bintu aka kantu hari ubukwe oya wenda nawe ntabwo yakora ikintu atari gufatamo nta nyungu irimo ngiye kugira ngo ko mfite gahunda imwe n'igice kandi nabwo nabyemera ndabwira birasa ejo azajye kuri banki amukubite 1M ikindi gice tuzakimura ubukwe burangiye ahubwo mu gice hari igihe abantu badekora ubaha amafaranga fayinali bakakwicira ibintu bakanabikora uko utabibona mu ndangiye yambwiye ko amwizeye ngo n'ubushize ngo mwarakoranye angiye rwose mama mbikora neza cyane aniseti yambwiye rwose ko akwizeye ngo no mu bukwe bwe ni wowe wadekoye yambwiye ko unagira gahunda ariko doye umunsi twari dufitanye gahunda saa 6 aza saa 9 rwose unyihangane ibyo nabyo azabyiteho hari ukuntu ubukwe bupfa bwishwe n'abantu none ureba abantu baza kudekora nijoro bukarinda bucya batararangira bye byaba byiza uje mbere yuko bwira ukabyirirwa ubwo nijoro nkaza ndeba ibintu byanjye byose byarangiye ukabanzaho umugeni wenda handi hakazapfa ariko aho umugeni harangiye uratangiye we ako kara hameze neza asaba zicara uyoba amagambo y'abantu ngo yewe ngo kumugeni byari bimeze neza ngo ariko ngo kumande ngo ngiye reka mbabwire rero tubaye mufite gahunda koko byanyaye sugurumva na gahunda muri kunca ayo mafaranga ndi kubaca bikaba ari yo muntu rwose usibye no kuvuga ngo naharara ebyiri naza oya ni na 800 ngewe naza cyangwa karatu yataye ariko se ubwo twe twazanywa nanjye ibyo namubwira tuzatahira dekorasiyo mbabwire umunsi w'ejo waba ari uw'ubukwe nanjye umunsi w'uyu munsi nkaza mu gitondo mwirirwa mbakorera ibintu kandi nawe uzakenera kunywa fanta oya nacyo reka tubitekerezeho twese sibyo nanjye ndabizi icyo nemera umugabo wanjye ntabwo yacyanga ariko nanone ntabwo nkwiye gushirishamo umugabo wanjye sibyo nanjye nkwiye gukora ibintu nkora numva binshimishije bitambangamiye imwe n'igice numva bikunze genda aho bitekereza numva bikunze
ejo uzatubwira tujye kuri banki turetire tuguhereze imwe kugira ubone ko dufite erega buriya hari n'abandi benshi iyi nicyo kiraka akagiha wowe kubera ko bamukurangiye kuri sabizi se sinabimubwira ariko umwareka mubwire aho kugira ngo umukiriya wanjye wakundangiye umubwire yuko byanze reka nemere nyafata wowe reka kuvuga ngo reka nemere wowe yafate wishimye imwe n'igice n'amafaranga menshi reka kuyapfobya ubwo wowe wabyutse ugeze utoragura n'igiceri cy'icumi ku buryo reka nyafate rwose urumva ahubwo wishimye uzanasagura kandi ushobora gusanga akara 500 ari byo byonyine azakonsoma n'ukuri cyane rwose miliyoni imwe akayiba ariko abacuruzi murarira we kandi narumvije ngo abantu ababadekorateri ngo mwarakize erega natwe biba bidusaba akazi kenshi cyane no gukora cyane shaka akora birarushye ibaza aho umuntu arara akora ikintu ukamukeraho kandi babikora uzibanaho umugeni ubwo nawe nukora ibintu byiza amenye ko nzakurangira abandi bakiriya nukora ibintu bibi tayari ubu si uwo nguwo yaba yakundangiye ugira ngo atanze urabona iki se ko twaheze mu magambo tukwakira oya nta kibazo mfite pe ewe ntabwo agena nta n'amazi ntabwo ugera iwanjye ngo asohoke nta n'amazi afite mbwira ikintu umuzanira mupfe kunzanira amazi ariko numvaga nta kibazo amazi ya jibu amazi ukabyara n'ubundi do baraye bayaguze muzanire karate numvaga nta kibazo mfite rwose ntari naho ubundi mwaka ibintu byawe nzabikora neza rwose ntugire ikibazo njye pfa ko banyujije yuko ugira gahunda kunkorera ibintu byiza n'ibinacamo rwose do nzanibwiriza ndenzeho n'ayafata reka mubwire nta muntu mbese nyine rekera abacuruzi se ntabwo mujya mwivuga nabi wowe ukabyara uraje uvuge ngo nta muntu nigeze mpemukira ngo nawe ntabwo wakwivuga nabi ndabazi ariko ntacyo njye nzabibona ku munsi w'ubukwe byabakubwira kuki ukunda guhangana n'abantu kubera hasi mwana byo mvuga n'ukuri ariko se gake ubu naherekare mbumviriza numva uburyo muterana amagambo umuntu w'umugabo uterana amagambo n'umugore ese ubundi iki ni igiki muri iyi nzu iki ni igiki muri iyi nzu ku buryo uvuga akagusubiza reka nkubwire rero urimo urabyumva iyi nzu nk'uko nabikubwiye ni iya Karine tukaba twaronse ibere rimwe urimo urabyumva niba umugabo avuze ngo sohoka kuki utamuha amahoro ngo usohoke ese ubundi kuki mukunda kwihambira ubundi urashaka iki kuri Gakire arashaka kuzakuroga akwice arashaka kwicira kurwara nkinda wasohotse mama what do you want here do you want to kill him subizazi urashaka kumwica araguhaze wenda uramunukira cyangwa se ararambiwe why can't you go out kuki mushaka guteza abantu stress no kubera iki muha amahoro ye nkuko nawe yaguhaye get out warangije ko n'ubundi uje wita mu mata nk'isazi usanga ndi kuganira n'umugabo wanjye byinjiyemo urumva ukuntu urondogoye wasaze ese ubundi ubifitemo iyo nyungu ko numva wasaze sohoka naho najya do you understand sure yego erega na Karine yari umugore nawe waba ahubwo ndiwe nuko utabizi ese Gake ntabyo kumbaza ngo Gakire nakubwiye ibyo nakubwiye n'ibyo urumva kandi none kubishyira reka nguhindukirire nanakureba neza mugabo mwiza oya nta mugabo mwiza ugomba kuvuga ngo ubwiye ibintu ari kuvuga ushaka amagambo ushaka kuguma ibintu bigende bitoroka ibintu ari kuvuga Latifa ni ibintu nawe uri kuvuga numva wajya ngo mwarepeteye hamwe repeta ugize umbona nawe se ibyo ari kuvuga ni ukuri Karine yagiye murajura Tony kirukane ariko disa abagabo bumva vuba ubu urebye umugore ugutwitiye ukeneye keya ukeneye kwitabwaho urumva ikihutirwa cyane ko usohora umuntu ngo nasohoka agenda ariko se ufite inzu ujyamo wari ugiye kujya ugasohoka inzu wubatse Karine se wagufashe kuyubaka ni amazi ariko ni yanjye niyo wenyine niyi rero kuba Karine yarubatse niyo mfite nayo
yarayimfashije kuyubaka. umenye ko wakoze amakosa. Latifa ashyira akabuno hasi ntaho njya. Daddy Mwangira mute se? atwite impanga cyangwa atwite Yesu? Amenye ari Muhammad. Ariko disi Gakire napfusha. Pfusha si pfusha. Ibaze kuba uri kuvuga ngo ntwite Muhammad. Nunzi natwe Muhammad nimba bakubwiye ikibazo kuntu kimeze. Kari nageze kuri polisi nabwo kuntu bambwiye. Ubu nzangana ese ushobora bazagufata bagushyira imipingo ndeba none bajye gufunga n'umwana wanjye mu. Wagiuka ugatanga amahoro. Nawe ukabona amahoro kugira ngo utazajya muri gereza. N'abantu mwe rero mwavuze mwarangiye. Sinzava muri ino nzu, sineze kuyivamo. Mushyire mu mitwe yanyu kuko ibyo mwavuze byose nabumvaga. Ariko disi Latifa yaga nkuko nanjye bari kunzora buriya disi nawe urakunzwe. Ariko Gakire disi uzi gucagura. Ubu urampaze urarebye ubona ko nta kintu nkimaze, nkuyemo abana umwe babiri, ubu none utangiye kumva ko nta kintu nkimaze, ubu ntatwite umwana, ntwite harya jihad, ntwite nambara y'isi. Navuze Muhammad cyangwa Shabab. Shabab bakomara uko bari kugenda nawe babikugira amata. Ariko disi mushyira umutima hamwe. Ariko reka mubaze ikintu kimwe. Mwicare hasi mbabangamire. Oya wirira, oya beshavura, Imana irakoze, wanyuze mu buzima bubabaje, Imana irakoze, Imana irakoze, byose uri kumyuramo, byose bizarangira, natitaderehereza.